Yes, ashimwe bene data, uyu ni mwarimu Valence wongeye kugaruka mu nyigisho zigiye guhindura ubuzima bwawe. Izi nyigisho rero turimo twiga nuzikomeza kuzikurikirana ukazihagararamo neza, ugiye kubona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo sinzi hari intambwe twigeze kwigana intambwe eshanu umuntu atera. Izo ntambwe nizo ngira ngo tuganireho. Ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu ateye izi ntambwe eshanu ngiye kubabwira, abona byanze bikunze gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwe. Ibi ngibi ntabwo bisaba kuba warije amashuri menshi ya teoloji, ntabwo ibi ngibi bisaba kubusengera mu itorero runaka, nanubwo ibi ngibi bisaba kugira ngo wirwe wirukanka ku bahanuzi ngo baguhanurire, nanubwo bisaba kuba uri umuhanuzi. Ntabwo ikintu ni ukuvuga ngo wowe icyo usabwa gusa ni ugutera izi ntambwe tutitaye ku idini usengeramo, tutitaye ku kuba warize teoloji cyangwa utarayize, tutitaye ku kuba baraguhanuriye byinshi cyangwa batarabiguhanuriye, tutitaye ku buri umuhanuzi cyangwa utari we. Umuntu ushoboye gutera izi ntambwe eshanu mu buzima byanze bikunze abona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwe. Muribuka ko intambwe ya mbere twabonye ni ukumenya ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo mu buzima bwawe ugomba kubaho uharanira kumenya iby'Imana ishima, ugomba kubaho uharanira kumenya ibinezeza Imana n'ibihesha icyubahiro. Iyo rero wamaze kumenya ibihesha Imana icyubahiro, ibiyinezeza, nibwo ubushobora gutera izindi ntambwe. Kuko ntibishoboka ko umuntu yakora ibinezeza Imana kandi atabizi, ntibishoboka ko umuntu yakora ibishimisha Imana kandi atabizi, nta nubwo umuntu yashobora gukorana n'Imana atazi ukuntu Imana ikora. Uranyumvise? Nubwo washobora kugendana n'Imana utazi ukuntu Imana igenda. Ni ukuvuga ngo ugomba kumenya, ugomba gukusanya ubumenyi ku Mana, kuko ushaka kugendana nayo, ushaka gukorana nayo, ushaka ibyiza byose bituruka kuri yo, urifuza kugirana ubushuti n'Imana. Ni ukuvuga rero ngo niyo mpamvu hari ubumenyi ugomba kugira ku bijyanye n'Imana. Ubwo bumenyi rero buzaturuka mu kwiga ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo ugomba guharanira kumenya ibinezeza Imana, iby'Imana ishima, kugira ngo numara kubimenya ubone kubikora. Ugaharanira kumenya iby'Imana yanga kugira ngo ubyirinde. Wumvise? Kuko narababwiye ngo iyo Imana imaze kunezererwa umuntu, hari ibintu itangira kurekura ku buzima bwe. Iyo Imana yamaze kukwishimira kukunezererwa, ntabwo rero Imana ishobora kukwishimira no kukunezererwa udakora ibiyinezeza. Kandi ibyo biyinezeza ntushobora kubikora utabizi. Niyo mpamvu rero intambwe ya mbere umuntu atera ni uguharanira kumenya ibinezeza Imana. Rero iyo ntambwe ya mbere turayisanga mu gitabo cy'Abefeso. Mu gitabo cy'Abefeso 5 umurongo wa 10 n'uwa 17 niho batubwira intambwe ya mbere umukristo akwiriye gutera mu buzima. Intambwe ya mbere mu Befeso 5 umurongo wa 10 baratubwira ngo mushakashaka uko mwamenya iby'umwami ashima. Iyi niyo ntambwe ya mbere umukristo wese agomba gutera mu buzima, ni ugushakashaka uko yamenya iby'umwami ashima. Noneho baranabivuga no ku murongo wa 17. Ku murongo wa 17 baratubwira ngo ntimukaba abapfu, ngo ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Nagira ngo wumve ko iyo umuntu adashoboye gutera iriya ntambwe, Bibiliya imwise ngo ni umupfu, ngo ushakishe kumenya icyo umwami wawe ashaka. Wumvise rero ko intambwe ya mbere ugomba gutera ni ukumenya iby'Imana ishaka, ni ukumenya ibinezeza Imana, ni ukumenya ibiyihesha icyubahiro, ni ukumenya ibintu biri mu bushake bw'Imana. Noneho iyo umaze gutera iyi ntambwe, nibwo uba ushobora gutera intambwe ya kabiri. Kuko iya kabiri ntiwayitera utateye iya mbere. Intambwe ya kabiri ni iyihe rero? Intambwe ya kabiri ni uguhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo wamaze kumenya iby'Imana ishaka, ugerageza kubihagararamo neza kuko wabimenya. Iyo wamaze kumenya ibinezeza Imana, ni ukuvuga ngo nibyo ukora mu buzima, ni ukuvuga ngo ukora ibiyinezeza kugira ngo ikunezererwe, noneho igira ibyo itangira kurekura ku buzima bwawe. Iyo wamaze kumenya ibihesha Imana icyubahiro, ibyo nibyo ukora. Noneho rero bya bindi nanone wamenye Imana idakunda bitayinezeza, ibyo ngibyo ukabyirinda. Ni ukuvuga rero ngo intambwe ya kabiri ni uguhuza ubuzima bwawe n'ubumenyi ufite, guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana.
kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Yakobo rimwe umurongo wa 22. Yakobo rimwe umurongo wa 22 niho batubwira ngo reka mpabasomere mwumve, baratubwira ngo ariko rero mujye mukora ngo iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka. Bivuga ngo iyo umuntu yumva ijambo ry'Imana cyangwa afite ijambo ry'Imana ryinshi muri we ngo ariko adakora iby'iryo jambo, bibiri iratubwiye ngo uwo muntu arishuka. Rero weho nabwo nkwifuriza kuba mu mubare w'abishuka, wowe ugomba guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana. Wumvise iby'Imana ishaka akaba ari byo ukora, ibyo yanga ukabireka. Ubuzima bwawe donc ugasanga ubuzima bwawe buhuye n'ijambo ry'Imana. Kuko dufite abantu benshi hano, dufite abantu benshi hanze ahangaha bamaze kugwiza ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Iyo uganiriye nawe cyangwa umwumva avuga, usanga rwose afite ubumenyi bwinshi cyane mu ijambo ry'Imana. Ugasanga ndetse Bibiliya abantu barayisomye cyane, ugasanga umuntu azi Bibiliya hafi ya yose kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe. Abantu ugasanga bafite amashuri menshi, bafite na za doktora muri teoloji, ariko wakwitegereza ubuzima bwabo n'imibereho yabo ugasanga bidahuye. Donc nago bashoboye guhuza ubuzima bwabo n'ijambo ry'Imana. Ugasanga bafite ijambo ry'Imana ryinshi muri bo, ariko bananiwe guhuza ubuzima bwabo n'ijambo ry'Imana. Abo nibo bantu twujuje hanze ahangaha. Rero ndagira ngo wowe utere intambwe ya kabiri, numara kugwiza ubumenyi bw'ijambo ry'Imana muri wowe, uhita utera intambwe ya kabiri yo guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana, kugira ngo utazajya muri wa mubare Bibiliya itubwira ngo baba bishuka. N'umuntu udakora iby'ijambo rivuga ngo aba yishuka. Rero tugiye kujya ku ntambwe ya gatatu. Rero intambwe ya gatatu umukristo agomba gutera imuganisha mu kubona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwe. Intambwe ya gatatu ni ukugira gute, ni ukwinjira mu gikorwa cyo gusaba. Gusaba n'urwego rwa gatatu rwo mu mwuka. Iyo umuntu asabiye ku rwego rwa mbere ntabwo abona ibisubizo by'amasengesho ye. Iyo umuntu asabiye ku rwego rwa kabiri nta bisubizo by'amasengesho abona, ahubwo abantu babona ibisubizo by'amasengesho yabo. Abantu babona umusaruro ukomeye mu masengesho ni abantu basabira ku rwego rwa gatatu. Urwego rwa gatatu rero ushobora kwibaza ngo ni uruhe? Ni ukuvuga ngo gusabira ku rwego rwa mbere ni ukuba umuntu atiga ijambo ry'Imana, nta jambo ry'Imana afite muri we. Ugasanga umuntu rwose nta bumenyi bw'ijambo ry'Imana afite, ariko yarangiza ngo arasenga. Donc ugasanga arasaba kandi nta jambo ry'Imana afite muri we, ntabwo yiga ijambo ry'Imana, n'ahantu bigisha ijambo ry'Imana ntajya hakandagira. Donc ibintu by'ijambo ry'Imana ntabwo bikunda, ntabwo biba muri we. Yarangiza agasenga, uwo nguwo asabira ku rwego rwa mbere, uyu nguwo nta bisubizo by'amasengesho ashobora kubona. None hari n'abandi basabira ku rwego rwa kabiri. Abasabira ku rwego rwa kabiri n'abameze bati, niba abandi nanone bamaze kwiga ijambo ry'Imana, bafite ijambo ry'Imana ryinshi muri bo, ariko bananiwe guhuza ubuzima bwabo n'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo aba ni abantu basabira ku rwego rwa kabiri. Aba nabo rero ntabwo bazabona ibisubizo by'amasengesho yabo. Wumvise? Kuko isengesho ry'umunyabyaha ni kizira ku Uwiteka. Wumvise? Ni ukuvuga rero ngo ariko abantu basabira ku rwego rwa gatatu ni abantu bamaze kumenya ijambo ry'Imana, barangije bahuza ubuzima bwabo n'ijambo ry'Imana. Ni abantu baba mu buzima butunganiye Imana. Abangaba noneho bo ni ukuvuga ngo ikintu cyose basabye Imana, Imana irakibaha. Imana yumva gusenga kw'aba bantu cyane, kuko ni ukuvuga ngo isengesho ryabo rizamuka rimeze nk'umubavu uhumura neza imbere y'Imana, kuko bazi ijambo ry'Imana kandi bakaba barahuje ubuzima bwabo n'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo gusenga kwabo kunezeza Imana cyane. Wumvise? Ni ukuvuga rero ngo reka turebe isezerano ry'aba bantu, abantu basengera ku rwego rwa gatatu rwo mu mwuka. Tugiye kubareba. Donc ni ukuvuga ngo bafite isezerano rikomeye cyane riri muri Yohani wa mbere 3:21. Ni ukuvuga ngo aba bantu, reka turebe isezerano bafite muri Bibiliya. Yohani wa mbere 3:21-22 baratubwira ngo bakundwa, imitima yacu nitaducira urubanza, ngo turatinyuka imbere y'Imana, ngo kandi icyo dusabwa cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa nayo. Ndagira ngo ubyumve rero. Ni ukuvuga ngo umutima wawe nutagucira urubanza, ngo uratinyuka imbere y'Imana, ngo kandi icyo usaba cyose ugihabwa nayo.
kuko witondera amategeko yayo ugakora ibishimwa nayo urumva numuntu wamaze kumenya ibishimwa n'Imana yarangiza akabikora numuntu wamaze kumenya amategeko y'Imana yarangiza akayitondera nukuvuga ngo uyu muntu afite umutima utamucira urubanza bibiliya rero iratubwira ngo ngowe aratinyuka imbere y'Imana ngo kandi yizeye ko icyo asabwa cyose agihabwa nayo ndagira ngo wumve umuntu utinyuka imbere y'Imana yizeye ko icyo asabwa cyose agihabwa nayo ni umuntu usengera ku rwego rwa gatatu n'abasengera ku rwego rwa mbere n'abasengera ku rwego rwa kabiri abangaba ntago babona ibisubizo by'amasengesho yabo aba ni babandi bageraho n'amasengesho bakayavamo bakayareka kuko bayajyamo nibagira ikintu bayakuramo bikarangira bayavuyemo ariko uyu muntu usengera ku rwego rwa gatatu nta nubwo ashobora kuva mu masengesho kuko we iyo yinjiye mu masengesho abona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwe bigatuma ahubwo akomeza gusenga kurushaho ndetse akangurira n'abandi gusenga kubera ko yabonye umumaro wo gusenga naho abasengera ku rwego rwa mbere n'urwa kabiri bo bizarangira banabivuyemo kuko ntago bazabona ibisubizo bikomeye by'amasengesho nguko rero uko bimeze ni ukuvuga ngo etape ya gatatu cyangwa intambwe ya gatatu ugomba gutera mu buzima ni ugusaba kandi mu gusaba kwawe ni ukuvuga ngo ugomba kwirinda gutandukira ubushake bw'Imana kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Yohani wa mbere 5:14 ritubwira ko nidusaba nk'uko ishaka reka tuhasome twumve ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye ngo nuko twumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka ni ukuvuga ngo iyo usabye ibintu nk'uko Imana ibishaka ukirinda gutandukira ubushake bw'Imana mu gusaba kwawe ni ukuvuga ngo aha naho urizezwa ko uzahabwa icyo wasabye ubushake bw'Imana buri buryo bubiri Nukuvuga ngo hari ubushake bw'Imana bwa rusange n'ubushake bw'Imana ku buzima bwawe nukuvuga ngo ubushake bw'Imana bwawe bw'umwihariko ku giti cyawe hakaba n'ubushake bw'Imana bwa rusange ubushake bw'Imana bwa rusange tubusoma muri Bibiliya naho ubushake bw'Imana bwawe bw'umwihariko Imana ibivugana nawe niwo Imana yivuganira nawe kukubwira ibyawe by'umwihariko iragusanga ikakwibwirira cyangwa sika gutumaho umuhanuzi nukuvuga ngo ikakubwira ibyigushakaho byawe by'umwihariko abandi badakeneye no kumenya ntabwo ari ibyabo ni ibyawe nukuvuga ngo ugomba kumenya iby'Imana ivugana nawe yaba yarakwisangiye cyangwa yarakohereje umuhanuzi ukamenya ubushake bw'Imana ku giti cyawe bwawe bw'umwihariko warangiza ukamenya nibi bya rusange dusoma muri Bibiliya wumvise ubwo bushake bw'Imana bwose ukabukusanya ubwawe bw'umwihariko n'ubwa rusange dusanga muri Bibiliya none mu gusenga kawukirinda gutandukira ubwo bushake bwose wamaze kumenya ni ukuvuga ngo urizezwa rero kuzabona ibisubizo by'amasengesho yawe kuko wasenze umutima utagucira urubanza kandi urangije usenga bijyanye n'ubushake bw'Imana ubona ibisubizo bikomeye by'amasengesho mu buzima bwawe rero tugahita tujya kuri ku ntambwe ya kane ariyo ibanziriza ya nyuma ni ukwizera kwizera ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'umukristo donc uyu muntu abuze kwizera aba afite indwara ikomeye yo mu mwuka ni ukuvuga ngo hari abantu bigaragara nk'aho wenda hari abantu basa nk'aho bubaha Imana cyangwa se bitwararika ku mategeko y'Imana ariko nanone wajya mu kwizera kwabo ugasanga nta guhari iyo umuntu adafite kwizera rero bibiri tubwira ko bigoye ngo uwo muntu yanezeze Imana Imana irashaka ko uyubaha ariko warangiza ukanayizera wumvise ugomba kwizera Imana nibiki rero ugomba kwizerera Imana Imana ugomba kuyizera ni ibintu bitatu ugomba kwizerera Imana ikintu cy'ambere ugomba kwizera nukuvuga ngo ikintu wasengeye ugomba kukizera kuko Imana irakwizeza ko icyo uzasaba uzagihabwa Imana irakwizeza ko umutima wawe nutagucira urubanza uzatinyuka imbere yayo kandi ko icyo uzasaba cyose uzagihabwa Imana irakwizeza ko ijambo ry'Imana ritubwira muri Matayo 21:22 ngo ko ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa byose ni ukuvuga rero ngo ibintu wasengeye ibintu usaba Imana mu masengesho yawe ugomba kubyizera ko bizasohora icyakabiri ugomba kwizera nibintu Imana igusezeranya kuko Imana iyo turi mu masengesho ni ukuvuga ngo Imana igira ibintu idusezeranya igira ibintu tubwira ngo mwana wanjye nzagukorera iki n'iki n'iki kandi mu by'Imana ikubwira uzajya usanga harimo n'ibyo utigeze usengera ni ukuvuga rero ngo iki n'Imana yakubwiye
utara na gisengeye ugomba kukizera nacyo ko kizasohora ku buzima bwawe kuko Imana yacu ni Imana itabeshya. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Luka 1:45 ngo hahirwa uwizeye ngo kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Nukuvuga rero ngo nawe urahirwa niba wizeye ko iby'Imana yakubwiye bizasohora. Yaba yarakwisangiye wowe ku giti cyawe cyangwa ikagutumaho umuhanuzi, ariko urahirwa niba wizeye ko ikintu Imana yakubwiye kizasohora. Luka 1:45 hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Ikindi cya gatatu rero ugomba kwizerera Imana ni ikihe? Ni ukwizera iby'Imana isezeranya abayubaha, iby'Imana isezeranya abizera, iby'Imana isezeranya ababa mu buzima buyitunganiye, iby'Imana isezeranya abahagaze neza mu ijambo ryayo. Ibi ngibi ugomba kubyizera ko bizasohora ku buzima bwawe. Hari amasezerano yanditse muri Bibiliya bitanagombereye ko Imana ikwisangira ngo ibikubwire, bitanagombereye ko Imana ikoherereza umuhanuzi. Muri Bibiliya urahasanga amasezerano menshi y'abizera, urahasanga amasezerano menshi y'abantu bubaha Imana. Ni ukuvuga ngo ayo masezerano rero ni ayawe, na ugomba kumenya ko ari ayawe. Dutanze nk'urugero mu Migani 10:3 Bibiliya iratubwira ngo ntabwo Imana izemera ko umukiranutsi yicwa n'inzara. Niba Bibiliya ivuga ngo ntabwo Imana izemera ko umukiranutsi yicwa n'inzara, kandi nawe uri umukiranutsi, ugomba kwizera ko utazicwa n'inzara. Urwo ni urugero ngo uhaye rw'isezerano rimwe riri muri Bibiliya. Hari ayandi menshi. Ugiye no mu gutegekwa kwa kabiri igice cya 28, uraza kubona amasezerano y'abantu bagira umwete wo kwitondera amategeko y'Imana, bagira umwete wo kubaha Imana. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 guhera ku murongo wa mbere kumanura, uraza kureba imigisha y'abantu bubaha Imana, uraza kuyibona. Niba rero nawe wubaha Imana, iyo migisha ni yawe, ugomba kuyakira ukizera ko izasohora ku buzima bwawe. Wumvise nguko rero uko bimeze. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bitatu ugomba kwizera: ibyo wasengeye, iby'Imana yakubwiye, ndetse n'ibyo igusezeranya muri Bibiliya. Nguko rero uko bimeze. Ubwo kwizera tukaba tuvuye ku ntambwe ya kane, tukaba tugiye ku ya nyuma. Intambwe ya nyuma rero ni ukwihangana. Kwihangana kugeza igihe ibyo bintu Imana izakora ku buzima bwawe cyangwa yagusezeranije cyangwa wasengeye kugeza igihe bizasohorera. Ugomba kubaho wihanganye, kuko Imana ibwira umuntu ikintu izamukorera, ariko ikaba ifite igihe yagambiriye kuzagikorera. Uwo muntu agomba kuba ari umuntu uzi kwihangana kugeza igihe Imana izasohoreza icyo yamubwiye. Imana ushobora gusengera ikintu Imana ikakikwemerera, ariko ikaba ifite igihe yagambiriye kugikorera icyo kintu wasengeye. Ugomba kwihangana kugeza igihe icyo kintu wasengeye kizasohorera ku buzima bwawe. Wumvise? Ni ukuvuga rero ngo iby'Imana idusezeranya, iby'Imana ishaka gukora mu buzima bwacu, Imana ifite umunsi yagennye izabikoreraho. Tugomba kwihangana rero kugeza igihe bisohoreye. Wumvise? Tugomba kwihangana. Kandi muri uko kwihangana, ikintu nshaka kukubwira ni iki? Kuvuga ngo Satani azaza kukwihebesha akubwira ko ibyo bintu wizeye bitazashoboka. Aya majwi ntazabura ku buzima bwawe, aya majwi azakugeraho. Ni ukuvuga rero ngo muri uko kwihangana kwawe, muri icyo gihe cyawe cyo gutegereza, ugomba kwirinda amajwi yose aza akubwira ibintu bihabanye n'ibyo wizeye. Wumvise? Ugomba guhagarara ku kwizera kwawe, ukirinda ikintu cyagukura mu byizerwa, ukirinda ikintu cyamanura kwizera kwawe, ugahora wizeye Imana igihe cyose. Ayo majwi azaza ku buzima bwawe y'urucantege ntabwo ugomba kuyemerera. Yaba ari umuntu Satani yohereje ku buzima bwawe kuza kuguca intege, ntabwo ugomba kwemeranya n'uwo muntu. Yaba Satani akwisangiye wowe ku giti cyawe, ukumva ijwi muri wowe rikwihebesha, ukumva urihebye, ni ukuvuga ngo iryo jwi ntabwo ugomba kuryemerera. Ugomba kwanga iryo jwi. Wumvise? Ntabwo ugomba kwemeranya n'amajwi aza kumanura kwizera kwawe, cyangwa amajwi aza kuguca intege. Aho yaturuka ahariho hose, ntabwo ugomba kwemeranya n'ayo majwi. Niyo umuntu yaza kubwira ngo ni Imana ibimbwiye, akaza kumanura kwizera kwawe, akaza kukubwira ibyago n'amakuba bigiye kukubaho, ari kukwihebesha, uyu muntu ntuzamwemerere. Kuko hari n'abazaza kuguca intege, ariko ibyo bakubwira babyitirira Imana ko ari ibi babwiye. Ibi bintu uzabyitondere. Wumvise? Ibi bintu uzabyitondere. Niyo umuntu yaza avuga ngo ni Imana yamubwiye,
kuko Imana irashaka ko igihe uhagaze neza mu ijambo ry'Imana ntago ugomba kwemera amagambo y'urucanege ntago ugomba kwemera ikintu kimanura kwizera kwawe hari abazaza biyitirira Imana nabo ntuzabemerere kuko Imana irashaka gukora ibintu bikomeye mu buzima bwawe Imana iguha umugisha rero ni ukuvuga ngo izi ntambwe eshanu nuzitera izi ntambwe eshanu twize ntabwo bisaba kubusengera mu itorero runaka ntabwo bisaba kubusengera mu idini runaka nta nubwo bisaba kuba wariza amashuri menshi ya teoloji nta nubwo bisaba kuba kwirukanka kuba hanuzi ngo baguhanurire kukwirwa birukankaho kumanywa na nijoro baha amafaranga cyangwa se ngo kugira ngo baguhanurire nta nubwo bisaba kuba uri umuhanuzi no kuvuga ngo izi ntambwe eshanu nuzitera ugiye kubona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwawe no kuvuga ngo rero no kuvuga ngo ikintu kigiye kuba niki ugiye kwibonera Imana mu buzima bwawe kurusha gukomeza kuyibwirwa n'abandi abantu benshi bagiye bakuzaho bakubwira Imana ariko ugiye kuyibonera kuburyo nawe uzababwira Imana ahubwo abantu benshi bagiye baza ku buzima bwawe baguha ubuhamya bw'iby'Imana yabakoreye ahubwo noneho ubu niwe ugiye kujya imbere yabo ubabwira ubuhamya bw'iby'Imana yagukoreye Imana igiye kukwiyereka mu buryo budasanzwe nuramuka ushoboye gutera izi ntambwe eshanu ugiye kubona ibintu Imana igiye gukorana nawe mu minsi iri imbere tuzahura uzambwira ibintu Imana yakoze mu buzima bwawe nibwo uzamenya ko ari Imana yadutumye kuza kuvugana nawe nibwo uzamenya ko Imana ivugana nawe iciye muri twebwe naho ubundi wazakomeza kwirukanka ku bantu ngo baguhanurire gusaba kubwira iby'Imana ivuga kuri wowe ariko ukabura gukora ku Imana gutangaje mu buzima bwawe reka rero nkusengere kugira ngo Imana igushoboze gutera izi ntambwe eshanu data wa twese uri mu ijuru sengeye uyu mugaragu wawe wankurikiye wanteza amatwi ndakwinginze kugira ngo umuhe imbaraga zimushoboza gutera izi ntambwe kugira ngo abone gukora kwawe gutangaje mu buzima bwe ndagushimiye kugiye kubimufashamo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.